twigishe gatoya dusangira ijambo tubone kuja mu mukunga mureke mbasobanura ibintu muri bibiliya tugira ico bita ministere zitanu office zitanu imana yatanze ariko kuba uri muri yo office zitanu iya mbere ni ubuapotre iya kabiri ni ubupasiteri iya gatatu ni ubushumba iya kane ni abahanuzi iya gatanu ni abavugabutumwa kuba uri umuvugabutumwa ntibiradusobanura ko imana ikurimo kuba uri bishopu ntibiratubwira ko imana ikurimo oya ni office ni email ni boîte postale ni address ni fonction ntabwo birasobanura ko imana iri muri wewe ntukanga abantu oya ntukuzakanga abandi tukanga abantu iriya ni ministeri uhagazemo ubu nyine noneho aho bigeze turi mu kwapura ku pasteri kuri google ni google ukamuje kuri google ukajya application y'ubupasiteri ukayiguguringa ugashyiraho amashuri warangiza ukaaplika bakaguha akazi ku pasiteri ibyo byose bitubwiye ko imana irari wawe imana ikurimo azakiranuka bwana siwe sana uzakora ibishoboka byose ukiranuke wera imbuto zikwiriye abana biki bima maze gukizwa umunsi umwe kaba buhamya umwe ubundi ndabwira ngo ikuzi n'isirimba ndagenda nja mwivuga butumwa je nyine mu 2002 nari muri moto wa kwanza ndabwiriza ndavuga sinzi ukuntu nabwirije abavuga butumwa tuvuga ibintu byinshi uri ku rutare ndagenda puruka ku cacu kandi nari perezida akora noneho umuntu bambwiriza akarumpaganira gaza mu izoka ahita aguruka arihana arambwira ngo kubera ko bavuze mu kintu cacu icacu ndaguha icacu kandi nari nshonje kuko twaraye ubusi wacu twari dushonje twari dufite ubukene buteye ubwoba namba kumumeze mwebwe mufite bamwe hanze abandi hano mwobona ho musaba icyo gihe igihugu cyo cyari gikenya abantu bari bakenya bitabaho nangaze ndara ubusi wacu data yarayafuye banyirukanye nta minerevari ariko umukunga ari wose nkunezererwa imana data gusa takindi none nari nkeneye ngo babaramutse gatoza n'indi mikorofone nkeneye mikorofone America muri state ya Indiana. We are from United States in the state of Indiana. Twaje mwivuga butumwa. We came in evangelism. Tuzana na mushiki wacu Nicole. We came with our sister Nicole. Nicole afite umutwaro wo gukorera Imana hano mu Rwanda. Nicole have the burden of serving God in Rwanda. Wo gukorana n'abana b'impfubyi n'abantu bakenye cyane. Serving with children of funds and those who are vulnerable. Zadutindije hari ibikorwa twari turimo byatumye dutinda duhura na traffic bisa n'ibitumye dutinda. The reason why we are late, we have other activities and then when we coming we met traffic jam and then Andrew ni umukozi w'Imana numuvuga butumwa ni evangelist. Andrew is a servant of God and is an evangelist. Let me give in a call to say hi to the congregation. Kamuha umwanya batsuzi iteraniro. Hi, like he said, my name is Nicole. Mwiriwe neza, amazina nitwa Nicole. And I really go by Nikki. Bakunda kunyita Nikki. But Emmanuel does not seem to like that. Ariko Emmanuel ntabwo akunda iryo zina. I thank you for having us. Ndabashimiye kuba mwatwakiriye. We've enjoyed our time in Rwanda. Twishimiye umwanya twagize turi hano mu Rwanda. And we're very excited to get our project started. Kandi twishimiye ko umushinga twenda gukuru wenda gutangira. So thank you again. Murakoze cyane nanone. Let us Evangelist Nikki, say hi to the congregation, say something. Evangelist. Hi, my name is Drew Sellers. Silas. And I just want to share a brief word that I heard from the Lord to share with you guys today. So throughout the Bible, there are a lot of characters that don't know who they are until they understand who God is. Muri Bibiliya harimo abantu benshi batigeze bamenya abo ari bo kugeza igihe bamenyeye Imana iyo ari yo. And in the Bible there are so many names for God. Muri Bibiliya harimo amazina menshi y'Imana.
Elohim, the all-powerful one. Jehovah Jireh, the one who provides. Jehovah Rapha, the one who heals. Jehovah Nissi, the one who is victorious. There are so many beautiful names that we can know more about God through. In Rwanda, I understand that the government has taken away the tribal names. You are all Rwandans now. And that creates unity. And it's a beautiful thing. But God doesn't see you as Rwandan. God doesn't see me as American. God sees each and every one of you as a child of God. And we are unified through Jesus Christ. God is faithful as Elohim. God is faithful as Jehovah Jireh. God is faithful as Jehovah Rapha. God is faithful as Jehovah Nissi. And let me ask you, are you faithful as a child of God? Are you faithful to the calling the Lord has over your life? I see you guys as the heart. I see Rwanda as the heart. What does the heart do? Blood flows through the heart and out to the body. That's who you are. The life of God is going to flow through you to the nations. The love of God is going to flow through you to the nations. And the peace of God is going to flow through you to the nations. Amen. Amen. Thank you so much. Another round of applause to Andrew. Thank you so much. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abagalatiya. Abagalatiya 5:22. Abagalatiya 5:22 haravuga ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo na amahoro n'ukwihangana n'ukugwa neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana. Amen. Ku mazina bavuze amazina yanjye nitwa Bishop Dr. Emmanuel Musinga tuye muri Amerika niho nkorera umurimo w'Imana ariko nkaba ndi umwana wa hano niho nakuriye niho namenye Imana niho nigiye kugeza mbaye umuntu ufite ubwenge kubera urukundo mbakunda niyo mpamvu ngaruka cyane hano Imana yashoboye kuza kagera hano na bene data ni muyimpera amashyi cyane. Bwana asifiwe sana. Ndagira ngo mvuge gatoya hejuru yo Imana kwerekanwa muri wewe. Namba tuvuga ngo tuzi Imana ntabwo turebesha Imana n'amaso yacu. Muvuge ngo amen. Ndashaka ngo uriya mugabo ari kunsobanurira ari hehe. Aze shaka wicare hafi ya Andrew umusobanurire. Wewe wicare na nicaye. Uramubona ku muntu usobanura Andrew kugira ngo ayumve akurikire. Ntabwo Imana tukibonera mu maso yacu cyangwa ngo mana imanuke habe ibindi bitangaza. Imana tuyirebera mu bantu. Ibyo dukora n'ibyo tuvuga n'ibyo bitwereka kuko uri mu Imana n'ibyo bitwereka kuko Imana ihari.
dufite ikibazo nk'ano muri Afrika cyangwa se mu Rwanda ntibirahaba cyane mu bihugu biteye imbere muri za Amerika dufite abantu bavuga ko Imana itabaho akavuga ngo iwe ntiyemera Imana bamubaza ngo yemera iki akavuga ngo ari yemera uko kuzakamubwira ngo nta Mana ibaho none se wewe wemera iki ngo nije ndiyemera abitaho naba atheist bemera ubwenge bwabo gusa bemera siyansi umwe twarajanye arambwira ngo Imana uzusenga ni ya nyoko naso bakubwiye ntayihaba bwana asifuza ariko mbabwira ikintu Imana tuza tuyirebera mu byo yaremye n'ibyizi ikora bwana asifiwe ta urabona umuyaga ariko twemera ko umuyaga uhari uzi iki twemeza ko umuyaga wa uriho nuko umuyaga uzunyeganyeza ibiti tukabona ko bakatubwira ngo niba kubwira ngo Imana itihari uzababwira ibyo yagukoreye n'ibyo yakose bwana asifiwe sana cyagira umuntu uzagukanga akubwira ngo Imana ntibaho Ni kuba ndi turayibona ni kuya kubisa igiti batuvuga ngo no hakubiswe ni nguba. Bwire bite. Na mahoro. Bwana asiwe sana. Ngiye ndavuga umwanya muto ni turangiza igisirimba kimwe. Bwana asivuye. Nabonye nzabakisa. Bwana asiwe sana. Hano habuze gapapa gusa. Nzamba kumbura cyane kandi ndabakunda. Je kizangarura gutura ino cyane numukunga. Ikizangarura ino nugukunda abantu bakunda Imana. Abantu benshi bene data ntavuze bibihugu biteye imbere. Ni busy busy. Twebwe busy yacu ni yingi. Aha, iyi niyo busy yacu. Timwavuga ngo amina. Ndashaka kuvuga ngo Imana kwerekanwa muri wewe ugahagarara mu mwanya w'Imana ubu Yesu yaravuze ngo muzavuga ubutumwa ngo mbatumye nkuko naje data yagize gute yantu umuntu atavuga ngo urabona ngo ndu umuntu kurazana ama definition yiki twereke Imana muri wewe ma definition ngo ndi apotre ngo ndi bishopu waranebwe ntugitarama fonction zako ubu excuses nyinshi zibaho ni definition z'ubunebwe ni ibisobanuro ubundi mureke mabwire iyo bagupromotings promotion bakakuzamura muri level ahubwo nambaga wasengaga bukeye ugomba gusenga cha no kibazo twagize impamba amatorero afite ibibazo umuntu ara promotingwa akugira ngo yegere Imana cyane ahubwo akayihunga cyane yamara gashaka kuyobora abantu benshi muvuge ngo amina Imana yerekanwe muri wewe reka maze nigishe gatoya dusangira ijambo tubone kuja mu mukunga mureke mbasobanurire ibintu muri bibiliya tugira icyo bita ministeri zitanu ofisi zitanu Imana yatanze ariko kuba uri muri iyo ofisi zitanu iya mbere ni ubuapotre iya kabiri ni ubupasiteri iya gatatu ni ubushumba iya kane ni abahanuzi iya gatanu ni abavugabutumwa kuba uri umuvugabutumwa ntibiradusobanura ko Imana ikurimo kuba uri bishopu ntibiratubwira ko Imana ikurimo oya ni ofisi ni email ni boîte postale ni address ni fonction ntabwo birasobanura ko Imana iri muri wewe ntukanga abantu oya ntukuzakanga abantu tukanga abantu iriya ni ministeri uhagazemo ubu nyine noneho aho bigeze turi mu kwapura ku pasteri kuri google ni google ukamuje kuri google ukajya application y'ubupasteri ukayiguguringa ugashyiraho amashuri warangiza ukaplika bakaguha akazi ku pasteri ibyo se bitubwiye ko Imana irari wawe Imana ikurimo hoya ye ni fonctionnaire akazi ni job Hey, ni job. Muvuga ngo amina. Mureka bagira guca bene da. Hallelujah! Muhagara gusangwa Imana yerekanwe umuki muri wewe. Ni byiza kuba bishop, ni byiza kuba pastor, ni byiza kuba evangelist, ni byiza kuba prophet. Ariko tibiratubwira ko Imana iri muri wewe. Tibirerekana. Ijambo rya kabiri. Imana iyo umaze gukizwa ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza
ukuzura umwuka imana iziguhereza icyo bita impano icyenda impano z'impano icyenda ni impano z'umuntu wuzuye umwuka ngo iya mbere ni ubuhanuzi kuvuga mu ndimi kwerekwa gukora ibitangaza gukiza indwara ukazamuka kwizera zose byanditse mu Bakorinto ba mbere hari ya 7:12 no kuri 7 ugende usomeza impano icyenda zirahari kandi imana ngo zitaga kugushaka ariko nabyo tibiratubwira ku imana iri muri wewe ah tibiramiza neza urashari twatarimo tukureba muri lupe y'imana urashobora guhanura urumbu bandi bibiliya yarambwiye ngo urashobora kuzura umwuka w'imana bwana asuwe sana niwe nkabagira gutya haleluya iyo umaze gukizwa ukamenya imana intambwe ya kabiri uzawuzura umwuka intambwe ya gatatu ngo iziguhe impano z'umwuka hakaba impano intambwe ya kane izayerekana umuntu uri mu imana ngo azayere imbuto z'umwuka ubundi nibakubwira ngo uriya ni umukristo nibakubwira ngo uriya ni umukristo uzamurebere mu ndangagaciro ziwe z'ubukristo bwiwe imana muri wizayerekanwa gute asahagararira imana gute abana n'imana gute mu gitabo cya Matayo narize ndahasoma ariko nihuse cyane 7:17 haravuga ngo nta giti cyiza cyakwera imbuto mbi ngo nta n'imbuto kibi cyakwera imbuto nziza aravuga ngo imbuto z'umwuka nize ni icyenda ngo iya mbere ni urukundo ariko da umukristo wumva uyu mbutagira urukundo utazunakumbura udakumbura abandi uwo mukristo yakiriye uwuhe mwuka aba muwuhe mwuka imana ituye ahantu habiri nubona uwo muntu atahaba uzamuhunge imana ituye ahantu habiri ituye mu kuri no mu rukundo umuntu utagira ukuri ntagira urukundo nta mana iri muri we imana igitebe yayo Yesu yaravuze ngo nimumenye ukuri kuzagira gute kuzaba batura ubunyira dufite ikibazo dufite generation dufite reka mvuga ijambo mu cyongereza bisho uramfasha ninagwa kuri sobanura the generation of today they are not speaking the truth to fear the reality and the reality of the truth ikinyejana dufite ntabwo kivuga ukuri gutinya reality y'ukuri na result of the truth banga ukuri ukuri yo kuri abantu resulta yako izi gukomeresa wewe kubera kwidukomeresa abantu bakanga kuvuga ukuri kuri reality no kuri reality umva batinya kuvuga ukuri for reaction of the truth ukuri kuza gukomeresa uwo kubwiye kukuri nasomye igitabo kimwe kirambwira nama mfashije izina ryanje kiravuga ngo nguzavuga ukuri nguzagira inshuti nkeya ngo ariko ngo ukuri tegera ndangise ngo ukuri ngo kuzakuzanira inshuti z'ukuri noneho kubera ko abantu banga ukuri reaction y'ukuri izitukuwa kuvuze noneho kubera gutinya gutukwa tukanga kuvuga ukuri tugaceceka tuzokuvuga tubwira abantu duhagararira imana kuko imana iri mukuri izahora mukuri imana ni ukuri nta kindi kirenze ukuri nyuma y'ukuri gusaba ikintu kimwe habaho iteka ryose kubana n'imana kubera noneho abantu gushaka ibiryo ngo abantu babakunde bakabashekerera what umuntu nuja mu nama bakabesha mu nama uzababwira ngo iyi nama murabeshe nje umunsi kizwe jewe narumpagane ndabwira abantu ndi umurefugee bw'ikanisa ndi impunzi yahungiye mu ikanisa kandi nari umwana pasiteri ndi umurefugee wavuye mu gihugu cyo hanze ku isi ndahunga Bwana asifiwe sana.
haromonezwa iniba twatorimba ngo nimuze mwinjire mu rugo rwa data ngo hanze ni habi bwana asifuwe sana twarahunze duhungira kwa data iyo tudakizwa tuba twarafuye kera iyo tudakizwa tituba turaha tituba turabagabo bwana asifuwe sana hari geza ngenda kagenda njenje nyine kibaza uyu ninje nigeze kuja gusenga babwi ukunabwirije narange babwi ubuhamya nigeze kuja gusenga mu 2002 kaje gusengera muri merewe neza inyamirambo kava ku ishuri karara muri inyamirambo merewe neza ndi njenyine nta nizihaba kaza numva imbwebwe nizo koze haziyo hi ndavuga ngo aho kugira ngo ubuzima ndimwo imana nambibona ngumfe nzafara ngo ngende kumenya huwe yam ndinde ndiki nzobiki umunsi umwe ndasenga ndarayo kabiri gatatu ijwi rirahamagara ngo musi urabona ibisimba muza muzina hano 2002 zino za gatumba n'impunzi niki zari starajanze ntabuzari urabona ngo abayumbe bose basirimba muzoza muzunguruka isi umuzaja mu isi yose za Australia za America muzahakora ibintu bibiri ikindi ucambere muzajayo nimushika mufungura y'amakanisa ica gatatu nzabaho umugisha muzambere muzoja hanze ica kabiri muzafungura y'amakanisa ica gatatu nzabaho umugisha muzotunga amafaranga none ubukene nari mfite umukene azatekereza nabi umukene tagira kwizera none ngata ngo shike kama mbona ni ba bienvenue na ba portrait gitwaza ni wagaza waje hanze icuke nje none ndongeraje gufata ni masengesho muri sitatu ese mana nanje ndimwo ese nanje no bamurabo ukuse nanje no kumvirwa nanje no kwibukwa ntimwavuga ngo amina semeni amina none ndasenga ndasenga imana igende impishurira ibintu igende imbwira ibintu imana irambwira ngo igende imbwira n'imiji nzojyamo nuko bizagenda bwana siwe sana reka gusamba bwire imbuto imwe n'indanga zatuzi n'igisirimba ndavuga imbuto yo gukiranuka umukristo wakijijwe akemera imana azakiranuka bwana siwe sana uzakora ibishoboka byose ukiranuke wera imbuto zikwiriye abana biki bima maze gukizwa umunsi umwe kaba buhamya umwe ubundi ndavuga ngo ikuzi n'igisirimba ndagenda nja mwivuga gutumwa je nyine mu 2002 nari muri moto wa kwanza ndabwiriza ndavuga sinzi ukuntu nabwirije abavuga gutumwa twatuvuga ibintu byinshi uri ku rutare ndagenda puruka ku cacu kandi nari president akora noneho umuntu bambwiriza akarumpaganira gaza mu izoka ahita aguruka arihana arambwira ngo kubera ko bavuze mu kintu cacu icacu ndaguha icacu kandi nari nshonje kuko twaraye ubusi wacu kwari dushonje twari dufite ubukene buteye ubwoba namba ukumumeze mwebwe mufite bamwe hanze abandi hano mwobona ho musaba icyo gihe igihugu cyo cyari Kenya abantu bari bakenye bitabaho nangaze ndara ubusi wacu data yarayafuye banyirukanye nta minerevale ariko umukunga ari wose nkunezerwa imana data gusa takindi noneho ngo mara kushika uwo mutama arambwira ngo tuje kuri banki turagenda tuje kuri banki akuyemo 100,000 ati nungu sumuriyoni none ga nguyu ni wewe uyaki ti wayambaye ti wambwiye icacu none singiye kugitanga none kumbona usa ngaho ugiye kujijinganya noneho ndi mbere nkayo wa mundi narye sindi evangeliste sindi pasiteri ndi perezida wa korali ninyajya nzoba nibye nyashira aba bapasiteri batazabasha mu mikunga aho batabwirije bayage kandi batabwirije bicaye iwabo batazi aho karaye ndayabahera iki umuja kandi imana yabonye ko nkenya none ndayajya umutima ati nuyajya uzoba wibye ntibara gusengera no perezida akora aho yasengewe oh haleluya imana yakigira neza bene da no ndabaza ndishara kandi ndi kwakumubwira ngo nyatware kandi no kumubwira ngo nayasubirane kavuga ufate moto
namasha kucivugisa namaniruka no mwacu neze yakubite munsi gitanda umutima tukuzoba wishye gendu yahe pasteli wawe ahasigaye wewe n'Imana muzomenyana bibiliya yarambwiye ngo nta kindi kintu Imana zayiza yishimira ngo no mutima umenetse gusa ninkizwa ngakorera Imana ayanje gihe nikigera izayamba nasomye igitabo kimwe kirambwira ngo uzakora ibintu byiza ngo ukomeze gukora ibintu byiza ngo igihe kizagera ngo ibyiza bigukurikire bana asubuwe sa ndamubwira ngo ibihumbi ijana n'ibishacumi kandi simbikoramo paya moto simbikoramo nayo nayo abakozi b'Imana peza ya moto ampeza igihumbi cya moto yewe ntiyampa nayo ngavuraho ntiyampa nayo Bwana sifiwe oya uwampaye igihumbi ni wa mugore wampaye icacu ampa igihumbi cyo gutwara ibihumbi ijana bazureka pasteri turamugeraho fata moto nama nirukanka no muri Maranatha nja kuri biro umuntu nasanze muri biro ni Ezekiel na hano niwe nasanze muri biro uramuse ndamubwira ati papa navuze ubutumwa mbwira umudamu ko sengera muri Maranatha ndamubwira ati mfitengera muri Nyamirambo ni igikondo arambwira ati nzimukozi nzamubona none uya jane hariya turemezanya nawe nama na jana nambwe ngo je sino yagiwe yanyingize ngo yarde kamubwira ati mana we kabeza gacaga kera incire Chiri nyama. Mire. Mire bishuje. Hallelujah. Namangenda namubwira ngo ngibi bihumbi jana. Ndabimuhereza. Numugabo nubarare muri Kenya uzomubaza. Arambwira ngo kuva bayeho. Sindabona umuntu ngawe. Arambwira turumukira hano simuse. Akuye ngo bihumbi 5. Arambwira ngo ugende ufate igihumbi cha moto. Ibindi bisigaje ugure nk'ibiro bitatu z'inyama. Ugende wiyiteho urumugabo ukurumva imana ntiyampaye mukuri kimwakomye yo mana yacu amashimeshi uzakiranuke kugeza kugufa uzakiranuke kumanywa na nijoro uzakiranuke izuba rihaye riva uzakiranuke mumvura ukiranuke ukize ukiranuke ukenye imana data ntiziterana bayo ntawakwiringa iyi imana ngimuhemuke Tawayikoreye uzakogwa nisoni uzayikorera imana hano kera haraka akantu abakobwa bwa n'abajene bagazavuga kiciga secondaire hano nguko abantu bakomeza kukwanga ngo nikomeza gusiga amafreshe niko abantu bakomeza kugukunda icumiriza ari kwanga imiliyoni ikakugoboka ikagukurikira ntimwavuga ngo amina nukorera imana ukizera imana ukagumana n'imana mwene data ndakubwira yuko imana izabana nawe niwe imana ikiragenda ishaka wiha umugisha ikingura ikirere ijuru rigakinga ubwiza bw'imana bukamanuka ntimwakomere imana yacu amashimeshi ndagira ngo mbasabe muba abakristo b'ibikorwa bera imbuto z'imana bera imbuto z'umwuka dufite abakristo dufite abapastori dufite abantu b'abakristo harakarimbo kera kwa turirimba ngo ni jina nzuri mtu kuitwa mukristo ni jambo rahisi mtu kuishi kuwa mukristo lakini sio jambo rahisi mtu kuishi maisha ya kikristo tizorosh kuwa bibili gramu yaravuze ngo gukiranuka biragoye ngo ariko birashoboka kwera imbuto z'abana b'imana nibyo birashoboka njyewe n'umugore wanjye twigeze kwicara turaganira tufite ministri murimo w'imana turimo nta faranga zirimo kaba kristo bakiba dufite dujina tubivemo tuje gusenga imana munsi umwe turagara tuzobivamo bwana suwe sa undi munsi umuzungu umwe yaje kundeba arambwira ngo nzambona ngo ubuzima bwawe bugoye ntacu uzogeraho kubera iki aba barefuge batazaguhemba uzi icyongereza ukamenya igifaransa ukiri umukesi waka uri umukesi manager va bayihorera ubasige wigende iwacu uriya tuba gusiga abakristo ni nko kunywa amazi ugatareka ikombe ukagisiga ukagenda ntibisanzwe bwana suwe sa undi arasa aza kundeba arambwira ati noneho nabonye akazi nakuboneye akazi
Tunakuboneye akazi ku pasteri muri Wisconsin. Chuge nari imaze imyaka hafi irindwi. Ngira imaze irindwi. Ngira abakristo bategeze 20. Imyaka irindwi. Batage ntitangaze ngeze 30. Bagasa bagenda baje kugera nka 25 undakanyirira. Umuntu agira ubutayu bwiwe. Ariko uzategereza igihe cy'Imana. Bwana asubuwe sa. We ugaragare mu Imana were imbuto z'abana b'Imana. Ngo bushe yamaze na application arambwira tuva kubwire. Uri aplika kasi. Ni kalisa afite 3000. Uwo mugabo arankunda birenze. Yambaye imodoka. Inje gutangiza kalisa Indiana yanze ko ngenda ngo uce gutandukana rarira. Umuntu worira baba kurira akazaka muri we. So you. Uyu se nawe ni umusinga. Uyu se nawe ukukararizwa niki nje nahamaga we. Kararizwa niki ukora urukundo rw'Imana ngombare arambwira ngo ugende waplike namanu yambwira ati ni akarisa rifite abakristo 3000 kandi kiritere yabo iravuga ngo umuntu agomba kuba ari umujene umusoro kiri muto ico gihari mu 2015 nari nkimeze neza n'intaragira n'indani uri umujene ijya kabiri bakane umuntu uzuvuga imvugo zirenze imwe kandi uzuzivuga nyinshi urumukesi wakusobanura abantu ishaga tatatu bakane umuntu uzuvuga kundimi uzuzivuga tuhe turya ntizi none zige kuguha amafaranga genda uzuzivugira hari ni kanisa y'abanyamwuka bakane umujene uza wuzuzwa akavuga kuri ruga none gazaruga zawe zikuza ku mutima ati niziza n'umusima nje kuburya ndakundi niziza namavuga ngo akiko ndagafata Imana yari igenshi ubukenaho nabuhereye America kirizanirwa muri za Walmart impa yakora mu company none gusa inze nuzuzwa abampi faranga aye wewe istions inza nuzuzwa mpa twa imodoka nkabanza ngaparika kama mparika nkabanza nkarira nguzuzwa kiyo natekereje nkumva Imana yangendereye kama mparika nkarira none ngiyeza namaneze ku faranga zize Yesu wanje ndasirigize ngiyeza namafata ngenje kwa Afrika ngoje kwa Afrika numva umutima urambwiye ngo banza usenge ibitwigoborera ibi ngibi iyi imana iyi ngiyi mfasha amasengesho keka senge mister igiye mpasenga numva umukaraje numva ndanezerwa warambaza ngo sikurajane ngiye gukorera Imana aha wakoraga iki ndakoreraga Imana aho none kurajane ngiye numva ndasinzwe numukaramwe ngo vuga nguye gushaka ifaranga kama nduye gushaka aha niho naguhamagariye reka gukurikira irari ryawe reka gukurikira inzara yawe kurikira umuhamagaro naguhamagaye ntimwakomere yo mana yasobashimeshe ndamuhamagara ndamubwira ngo Imana naha yampamagariye hamagara umugore waje ndamubwira ngo uyu muhamagara Imana yaduhamagaye ni one way no exit ninzi rimwe taho gusohokera ndi pastor musinga naha nahamagariwe naha nzafira naha bazampamba nk'umukozi w'Imana ntimwamperi yo mana yashamashumeshe uza garagara mu Imana wihanga amase arampamagara mbabwira ijambo yabwiye ariyo nshaka kubabwira arambwira ngo sasa uko mbonye ngo wewe ngo until when nguzaba muri uzumugeze ryari mpabona kuzafura umukene ndamubwira ngo Imana data ngorera bana sivuye sana ariko yeme muze mwizera Imana nimumara munagire confidence zanyu hari abantu bazabasha kuvugana n'abantu baje kuvuga Imana bakareba hasi uze umubwira ubundi abamubasa umubwira Imana twamenye Imana izidukuramo za kanseri ikadukiza amasasu ikatu iyo mana yacu Imana data Imana izitugaburira ikadutunga yo haleluya umva ijambo namusubiza naramubwiye ngo Imana nambibona ko bikwiriye ntimpindurira ubuzima ndimwo ningera mu ijuru nzaba generali namba narihangariye umuhamagaro wayo karya inkuna zayo kavuyivunikira ningera mu ijuru ntizisindwa sinakuraho nzayisinda oyaye ariko promotion igrade izaba yanteguriye mu ijuru izabiteye ubwoba neza neza ntimwakomere yo mana yashamashumeshe ndeka mbabwira ubuhanya bwa nyuma n'imara ndangije
Inja muri Indiana ngirukunoza nganira n'Imana. Navuye muri state ya Illinois aho nabaga nari ngishika muri America. Noneho mbageze tuje kuvuga ubutumwa n'umpasteri witwa Bagasa akorana na Apotre Paul Gitwaza. Noneho nari ntaramenye gutwara muri highway yari kwandwara. Ngo shike ninjiye muri Indiana mu mugi. Numva ijwi rimbwira ngo musi. Kandi abatwara ku modoka ntibazumve. Nje ndanjumva inzu ku Imana izimpamagara. Irambwira ngo musi ngo wabonye uyu mugi. Imbwira amagambo atatu irambwira ngo naho uzakorera Imana aha ijambo rya kabiri naha ngaho uzarerera abana n'umuryango wawe uzagusanga hano irya gatatu na bene wanyu bandi bazagusanga hano hano hazaba bene wanyu benshi muzakorera Imana muzakora ibintu bikomeye kandi uzavuga ubutumwa muri no state kugeza ubwo uzazugera mu gituraga cy'abazungu nama mvuga ngo ndakumvishe ndabizirikana mbibwira umugore wanje ngo mbimubwire n'abarumuna banje nabitanze mu buhamya ejo bundi barambwira ngo ndibikunda ico gihe mureke mbabwire muze mwumva Imana aho twari turi twari twarahuye no mugishute y'ubwoba buri wa gatandatu twageraga restaurant twagatuje kubyamwo nabo bazungu yitwa ni bishops tukaja kuryamo self service mugore bakamukora shopping bampa imodoka zibiri noneho ngo mbabwire ngo ngiye kuja Indiana umugabo umwe ni Dennis ahita mpereza inzu y'ibihumbi 300 inzenge ndanishura bukebuki ibiyanje umugore yamambwira ngo mwarigenje ibi bintu mwagiye mu gisirimu naha imana yatuzaniye naha twari ko tugendiriye tutazi none baduhaye n'inzu naha ndamubwira ati ndamukunda cyane ndamwita sheri wanje sheri oyaye saha imana yaduhamagariye mara mezi atandatu mpaye musengera kamubwira twaje kujya nkamubwira twajyama nkamubwira karuhagaze musengera mu mazina mana data kweretse Clementine nyambe umugore wa musinga umugere anyemerere tuzaja ni Indiana kuko niho wambwiye nzokorera Imana ntabwo ari hano wambwiye nubwo hano mpabonye utuntu ariko ntabwo ariho wambwiye oya saha Imana yambwiye kandi umutima wanje ntabwo unyuzwe bwana suwe sana ngo buce umunsi umwe ndamubaza tese wabuvuye ngashika guhazi wacu wahura ni kirestora gifite ibiryo byiza woryamwo ukamujyamamo ngo habaye wawe oya ye ibyo ni ibiryo byo mu rugenzi ariko urugenzi uracyari rurerure timwavuga ngo mena ngo buce umunsi umwe avuye ku kasi Imana imusanga aho yari kokora kuri line ramubwira ngo washatse musinga arakubwira ngo ni pasteur bari umunabiwe barabwiye n'iyo bagiye niwe ugomba kumushirikira genda umubwire ngo uhaguruke mwama mushora na muje Indiana yabimbwiye avuye ku kazi mu gitondo nari nakije imodoka natekeye na mama ruka ndagenda ubuhamya ngiye kubabwira rero ngo shike mari imyaka hafi 5-6 nageze 2012 ngo tugere 2019 taba Kristo ta pipi nageye mpora n'ibindi bibazo ibibazo byinshi reka mabwire utubazo tubiri nahuye natwo utubazo kabazo ka mbere nageye mu kanisa rimwe ngo mare gushika bamfata neza barampemba bambwira umushahara bazampa bampa buruse kurangiza amashuri yanje turemezanya turangize ibintu biraryoshe ngo mare kuryoha tuje mu nama y'abashumba abarevera tampasa rutari revera cyoge nisha ari revera twama tugenda twese turabarevera noneho twari kama pastor jana na bishop wacu noneho ngo tuje muri break barabona break twari twiga evangelism kwagura amatorero sanga bose benshi bateke amatabi n'inkono stari apanaga isegreti inkono inkono bendi je basokoku umuntu akazabaza kagira gutyo kandi bose igihe cyo kujya igihe cyo kujya gushira kanyangira uhande gubyo sikibazo noneho kandi bose buri muntu afite business nkazi ibiri ni kanisa bamwibwira nkumva nabantu bateye ubwoba ariko nakubita mu muhe handanga izi imana muri bo kabonamwo business simbo ni imana ndatahambwira umugore ngo haturi hari ifaranga ariko imana ntayo ndabo tayo nabo none bwana suwesa tuvanga nimwe muza bukunda za shopping dusigize ifaranga tuhunge umugore arambwira ngo namba ari ibyo wabonye nti turare hano twakoze inama zigera kuri zitatu baranyinga ingandanga ndagenda ngo bushe pura nundi mugabo mugabo musaza wagwanye ntambara muri Vietnam asanga nari ko nkora akazi mu isoko bita Walmart mba nkora hantu mu mata abantu bazatinya kuvuga akazi bakora njye nzakavuga ntakibazo
ndi revera ku bishop ukunda gukora ikibazo kiri mu gutera abapasteri ibibazo byinshi n'uguhanura bakerekwa nta faranga bafite uzumara kubwiriza upareka abakristo ube ngukora ikiraka kiguhudu faranga numara uhanure urebe ukundi bizagenda neza takindi kintu cyiza tuze ngo nguje guhanurira abantu babesha ngo baguye faranga ahubwo aho bahanurire numara ubahe ni faranga bagende bagukuza jenza mbwiriza ni ndangiza ha ukunyine nzashika kuwa kabiri wacu nama ntangira akazi uwo munsi ukunguku ndi nko muri break naje mukungari wakazi karahari kuva ngeze muri Amerika na kuva nkiri hano akazi ka mbere nakoze na testa mandazi nakaze nteka mandazi gucyo mpaye ndirimba nka manezirwa birambuza ko niba umugabo cyangwa kwerekwa no kugubwa neza ngo ahubwo birampa gaciro timwakomereye mana yacu amashimeshi arasa asanga mbaye nkora ahantu mu mata nariko ndirimba karirimbo mpaye ndirimba Imana yumva ko ndaririmba imvugo atasi aza kumbaza ngo urindi ndamubwira ngo jewe nubwo uha ubona mpaye nkora hano sha ndi nubwo uba ubona mpaye nkora hano aya ni amatenti ni amatenti nka Pahoro ko ndadoda ahangaha ariko aha hirya ndi revera ndi pasiteri ko ndaneze ko ndahudumiye hano ko ndahudumiye itorero mesaje nzabwiriza ejo undi ni kuwa gatandatu ejo nzabwiriza ko ndasenga Imana ngo irebe mesaje nzabwiriza ejo kandi zazana abantu ubwira ikarisa hano ry'abanyafurika ati cyane nzaza gusenga iwawe ejo mpa adresse ndayimuhaye araza agera mu ikarisa agera mu rugo yamambwira ngo kuraje nakubonanye mu kazi zisanga arizo ufite ari mu ikarisa nzakubeza oh hallelujah mureke mbabwira ikibazo dufite abantu bari mukuja mu bintu badashoboye uzaje mu bintu ushoboye buriya ikizakubwira icyo ushoboye nicyo ukunda gukora dufite abantu bazi gucuruza ariko bigize ba pasteri kandi gucuruza si icyaha nubona pasteri uzuhanura abantu ngo bamuhe ifaranga agakunda kureba mu maturo cyane afite amavuta y'ifaranga kandi nayo si mabi afite amavuta yaso kandi yocuruza yokunguka pasteri utazi kwihangana ngo yihanganire ubukene ategereze igihe Imana izakingura amarembo yayo agakuma kureba mu maturo afite anointing ya business kandi nayo irakenewe hano turayikeneye nayikoreshe muri business ntimwakomereye Imana yacu amashimeshi turuzi hari abantu badatinya amaraso umuntu nubwo yakomereka yamuhoma bisobanura ngo ufite calling y'ubuganga hari undi mukobwa umwe yaragiye ngo araje kwiga ubuganga ngo ashikaje muri shiriri aho bazababagira ngo babage umuntu gukeye amakubita ikirusi ikibazo kiba kirabaye muri shiriri uwo si umuganga nagenda aje mu zindi mu bindi uwo yoba ari umukontabule uko yobazi kubara amafaranga neza muri banki yokora mu ifaranga ariko ntiyokora mu maraso uzabaze imutima wawe n'Imana nikukunda nikushoboye numara ugikore timwakomera Imana yacu amashimeshi uzaje mu kintu wahamagariwe ukunda kandi ushoboye uzagishobora mfite igitabo nanditse biri hariya hanze bivuga ngo ni hejuru kumenya iyerekwa rya umuhamagaro wawe urufunguzo rw'iyerekwa uze uzige usobanukirwe umenye icyo Imana yaguhamagariye kigura ibihumbi bitanu mubigure naba ukeneye guhindura ubuzima bwawe arambwira ati kuraje nakubonanye nzogushigikira muze mukora ibintu bibarimo mu bihumbi bibiri na cyenda natangiye itorero muri Kenya noneho twatangiye turi abantu barindwi ngo cyo kumara nk'amezi angahe twari tugeze nka cumi na barindwi hazamo umugabo bita ngo ni Mukaya John Mukaya Nathan azasanga twasenze turi cumi na barindwi njyewe na mama n'umugore wanje n'abandi bantu kabangahe ikanisa ryaremwe ibyondo basingiriza mikoro ngo mbwirize umuriro uraka abo bantu cumi na barindwi Imana iramanuka wa munyakanya aratangara uyu muhungu aho ubwiriza ndizi kuraje abantu cumi na barindwi Imana yomuha abantu byogenda gute yamavuga ngo nkeneye kumumenya twama arambwira ngo ngwino nje kugurira chicken na chips itakera keraga icyo ni ituro ryiza kera Imana koze ibitangaza yewe 2009 ubuzima nari ndimo
turagenda ngo tumara gushika arambira ngo nkeneye kukumenya ko nabonye ufite courage nyinshi aho iri kanisa ryawe rimese gute ndamubwira ngo iri ni kanisa rinini cyane tuzafungura branche muri America ayandi mu Rwanda muri za Uganda za Tanzania n'ibindi bihugu tuzakorera imana twari ko turi muri restaurant nkurura ka napkin ko yarafite mwaka ikaramu yarafite reka nkubwire iri torero cyarico mwandikira ibintu birindwi kimwe bibiri bitatu bine bitanu bitandatu mwongeze guca gatara cyangwa ngo reka arambwira ngo narakijijwe nzi imana ndi umupasiteri iyaba ntari umupasiteri mba nkwise umusazi wewe wabuze ibyurya wewe mpangurira ibiryo wabuze n'icumi rya interineti twiga teoloji bibiri na gatatu nje na Samuel twageraga email imwe tukayicekinga icumi tugatanga icumi ngasubiza izanje namara ngasubiza n'iza Samuel arambwira ngo iyaba ntarakijijwe ukambwira aya magambo mba nkwise umusazi ariko ngiye kukubwira ikintu kuva none mbaye umukristo wawe nambugira kwizera cyagira ikintu kizagusha intege uzu uvuga kwizera kwawe hari umuri byavuze ngo imani huruka juu ya mambo yote kwizera kuza guca hejuru y'ibintu bwana asiwe sana tugize imyaka hafi 16 niwe bishop w'ikanisa ryo muri Kenya tumaze kugeza mu makanisa 20 na birya nari kumubwira byarabaye none icyo cyakubabwira ni iki ngo ngeze 2019 ndavuga ngo nararangaye imana ko yambwiye ngo uzonsanje mu giturage cy'uyu mugi ko ndabona abakristo baje icyo gaba abantu baratage kuza muri India na benshi buriya muze mwihanurira hari abantu bategeza ngo abandi babahanurire nabonye ibintu byatinze umunsi umwe ndavuka nijoro ntago neriswe numva umwuka araje muri imbyo ngo nimzuke sengere Indiana abantu benshi n'amakesi menshi bene wacu baza muri Indiana namamanuka mu mugi ndazunguruka umugi wose ndagenda ngera kuri airport ndazunguruka mpange na senga ndicara abantu batangira kuza ngo batangire kuza ndavuga ngo hasigaye kimwe warambwiye ngo uzosaje mu giturage cy'abazungu muri Indiana namangenda kuri nje none nshaka gukanika mu bwenge bwanje ni kimwe n'abantu bashaka gufungura amakanisa mu bwenge bwabo nje ngenje gutangira ikanisa nama nkubituma ibari turi bene rupande batbane muri Amerika n'abana baje ngo mare gukubita imibare yose y'iwacu bose uko bangana bamabanga none ntangira gusenga kuri zero mpera ku mugore wanje aremera turagenda imana izana abandi bakora umurimo wayo imana irambwira ngo sinzi mpamagara umuryango nzampamagara umuntu niyo mpamvu dufite abantu bagira ibibazo bagendera muri fanatisme bibira irambwe ngo umuntu uriwe muri Kristo Yesu aba icyaremwe gisha ibyakera byose biba bigize gute babishize ntimwakomere imana yacu amashumeshi imana irambwira ngo uzahakora umurimo ugerane mu giturage ndabwira ati nararangaye namagaye gukora imibare yanje namagaye ndampuritinga icyo bita bronchua uduterete ibihumbi bibiri nohereze mu giturage ndebe niko kurobaga ndebe ko hari uwamenya kumbe ko ndakoresha ubwenge bwande bwanje kose habe n'umuntu umwe ngapamagare bira nama ndakara nabo namba warambeshe birakureba njewe ndakwizera tu ndicara habaye ejo bundi numva umudari ya mukobwa barampamagara ngo nje guhuranura ya mukobwa kuvi wanje ni wabo n'amasaha abiri mu giturage mu bigore gusa harya imana yambwiye ara turabonana turaganira kutwemeza ko tuzozana mu Rwanda nibyo tuzokorera imana ngo turangize mukomere yo mana yacu bashimeshe aratumira cha kubwiriza ku ikarisa ryiwabo ntabwo nzina nari nkibuka nibyo bintu ndagenda ngese mu nzira nari shira mwari abana banje mu modoka umudama yari ahari none umfata abana banje bashize mu modoka ndadrivinze mu bigori ngenda nkisaha ngoje kumara nkisaha ni minota nka 15 numva ijwi ry'Imana numva Imana imbwira ngo uribuka ibyo nakubwiye numva muri nje hati buse mwindirimbo ivuga ngo mana nategereje gusingi cyo wambwiye nakwizeye mana we mwami ndategereje gusingire cyo wambwiye ikenshi nakumbe so umutima wanjye urakwizeye
umutima wanjye urakwizeye umutima wanjye wanjye urakwizeye haleluya haleluya bwana asifiwe sana amen ngiye gukora ikintu gito gusa tugiye kubuza n'igisirimba kimwe n'imara senge amasezerano imana yakubwiye naba ntayo ufite iyaguhe ayo yakubwiye iyagusohoresa nimuhaguruka bayumbe mutambuke mukiza Kami ndategereje gusengera icyo wambwiye Bikeshi nakumvise umutima wa urakwizeye Umutima wanjye urakwizeye Umutima wanjye urakwizeye Never.
mugoroba mwiza we wakurabye Imana. Responsable buzima bwa uri responsable yo guhindura amateka yawe bwana suwesa haleluya mube kabagira gutse yo haleluya haleluya ejo bundi hari kintu nako nsengera ko nza ngunda kuri imanije nyine hoza no kumandirimba cyane iyo ndi mu materaniro nza ririmba ku matanezewa cyane kandi ari mu maso abantu kandi atanezerewe arunga kunda abandi baririmbe nimara naje nezegwe ngakunda ngumunda curange naje mzibe. Iyo nacuraje sinza nezerwa nabandi banezerwa bivuga ngo simpano yanje Imana irangira ngo nindirimbe ndirivuga ngo ngizo nkike ngo ziyereko ngo ziraritutse Bwana suwesa Amen ndabiririmba je nyine inkike ziraliduka ibintu reko segera birahinduka Bwana suwesa Hallelujah Bwana suwesa ha mwe kabagira gusa yo Hallelujah Hallelujah bisho wonyemerera nk'umuntu tumwe tukaba nk'abazamuka ngo ziriduke eh ndata ufite ko ndagiraga nkuruhuha iwacu gatwebwe hano ni Afrika waje washitse mbese tunezerewe imoto kiri hanze yojana bene data bugashakwe tuyaje mudamu so disanga punya nindu siyo ndirimbo neza wino kado kado kandi tuwe ngabazamuka kabiri nambari shifuza ufite uve hano wagikemuye inkike zikugose ziriduke mu izina rya Yesu Bwana suwesa nambi Imana yo hindurira musinga amateka kubera iki wewe Bwana suwesa nambari umuntu wa Kenya mu Rwanda inzara ikamujya Bwana suwesa yes. Bishop Paul Eraso mwacu munsi umwe twigeze kugira inzara noneho mama teke ibijumba kandi ibijumba ibyo bikenera umunyu ni square ibyo tibigira ikibazo cy'amavuta tibigira ikibazo cyo kurunga n'amazi gusa ugatereramwo isukari ukayisangamwo n'umunyu n'amavuta byose Bwana suwesa ngo tumare umwijima uba bitarasha turabibura mu nzu tubura ya bushi tubura aho biri bimaze gusha twabikoraho tukabibura tugashaka aho biri tukabibura titubibone nono muri ubuna wacu mwaravuga tunonoga tujane kwitara rya Yesu kwezi hanze kudufasha tuja kurira ku kwezi tuja kurira hanze kuko twabuze ayabushi Bwana siwe Amen none Imana ninzamura nkajyama muri convention urarakara kandi Imana harahandi byavuye si mu mukunga noneho nzabwira abantu nzabake umva nkubwire
umuntu kwanga azakubwira kwanga Yesu umuntu nakubwira ngo ibihaye ukora ntacyo arico umugabo umwe baramubwiye ngo reka igisirimba arabwira ngo kicukije abana iyi aha twe tugeze nuko tumeze kuba tukiriho icyatugize uko tumeze ntawundi ni data wa twese nakumutaramira aha ngaha gusa yo haleluya haleluya utaramira imana unezererwa imana ukundira ibikuta abantu bazakubwira ngo uzuzi ugatinda uwo sanga bagira n'abahandi bazabatinda bagira handi bazabatinda kuko twe twatinza tuzasana nabagira handi azatinda sana rero tugiye gukubita inkuta imana ikingura ikirere n'imiryango Zawa, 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 Zaw
Gizo Zira Ribute Zawa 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 Gizo Zira Guri Ubasasi Zawa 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 Sirari to tell us, Sirari to tell us, Sirari to tell us, Sirari to tell us, Is a geek, Hira. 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 Hira.
Mufata na mama kwa dusenga. Fatuwa mwri kumukuboko. Mwere watara senga. Mumbabari renaja dumushiti. Ngavu zengu mwanya wa shiturahari. Singunda kuyumanganya mwanzo imano. Ngegu huku girumu higo. Na hize. Nzate la haleluya ngezi hano. Ilitore ro. Numugisha wabandu wenshi. Tuye Texas. Ubwo rero pasteri ni uwacu. Bishimye ku bantu mbonye abo nari nzi n'abo ntari nsanzwe nzi ndatanga haleluya. Munyakire Imana ibone ko mbigwa umuhigo wo guhagarara hano muri Four Square. Duheze Imana icubahiro. Haleluya! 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 Amen. Dufatane amaboko dusenga Imana. Mwami Yesu gira neza. Ha, safa. Dufata